Ntabwo mbashaka mu rugo rw'umwana Nanjye wanjye. ndakubwiye ngo unzibeho, nta muhungu wanjye nzahura nawe mu buzima Ubwo bwawe. munwa nshobora kugusongorera rimwe. Ariko wowe Ndakwiyamye. udusha imbaraga wowe. Ahubwo iyi nkoni nayifata nkayigukubita. Bwera bwera, aca bwana we. Ndabiyamye mu rugo rwanjye. Ariko njye nande mu rugo rwande? Ndavuze ngo mvira mu rugo rw'umwana wanjye. Uri kureba nk'umukengane. Ntabwo nagusaba. Aca bwana we. Wowe. Itonde. Itonda wowe. Kantu gashake no kunkubitira mu muhanda. Ntagukubita se, ntagukubita, niyo nkoni Ariko sha, ndayikubita. uzi uwo ndi we? Uranzi Aho neza. ujya uzi uwo ndi we? Va muri uru rugo. Ndakubwiye ngo Umugabo wanjye. mvira mu rugo rw'umwana wanjye. Ni agashuhe uba hano, urumva neza, nta soni. Ahubwo sohoka hano. Icyo ashaka gusaba ni iki ngo nyiguhe ugende? Agamajini. Ni iki ushaka gusaba ngo nyiguhe? Babademoni nzabakizwa. Mudayimoni na bene wanyu mva. Kigarira. Sanga umugore wawe n'abana bawe mu Ruhengeri, umvire mu rugo. Ndashaka gusubirana nanjye uko naguha 500. Umbwiye ngo iki? Ngo arabishoje? Mana yanjye we, ubu arakwakwanyije ubu neza kurongora ubusa, nta n'igiceri se aguhaye. Habe n'iripfumuye pe, ariko Ngaba rero ndimbati. Data we. Nyine nubwo bimeze bityo sha, Aba hanze we. aha ngaha hari abasore pe, hari abantu bazi gukwakwanya. Uzi ko nagezeho nkumva n'igihe wamwishyura. Ngo iki wandaye we? Wa mwana wanjye bikokora nawe bamwirukanye ku ishuri, si shawe. Umugore wanjye nawe reka data, ari gutaka, ari gutagangara. Undi manganye. None se ntiwari wambwiye ko uriya muhungu wawe yishyurirwaga n'umushinga? Ubwo mushinga ngo ngwarafi yirinze nimba Ngurube ninde wa ngurube nawe wantumbiwe? Niko wanturowe niwe mbuzi. Umwana mbaye umuswa. None se ubwo ngubwo umushinga ko nzi ko none se Rero numva ikibazo gikomeye kurusha ibindi. Wikwirusha. Reba kwa mubyara wanjye. Urasi mwishwa wa sebukwe wa nyina wa nyogosenge. Uwo none se umukobwa we ntabwo yishyurirwaga n'ubwo mushinga hakomeza? Wa mukobwa se? Nyine. Egoko, ariko hari igihe ari mubyara wa nyina wa nyirabukwe, nyina wabo nyirakuru, kuko ura azi gushengera agasesera mu bayobozi. Hari igihe ari wowe wenda waba aramutigitiye. Wamutigitira gute se uyobewe ko nyirasenge wa se wabo wa nyina wabo, ntabwo uzi ko ari wowe wamwigishije mu mushinga? Mva mbese. Ariko masa nawe uri kuri mama. Umva yewe, umva se, none ikibazo gikomeye cyo nshibutse n'aka kanya. Uzi ko inzu yanje yahiye? Mbele Bwana na tukufu na Mungu, mbele Bwana na tukufu na Mungu, mbele Bwana na kukufu na Mungu, mbele Bwana na kukufu na Mungu. Amina, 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 yego yuvaye. Biracyari byinshi ntonde. Nshaka kubimara. Nakavaho ubwo mutete birate buhana na Angirira. Kuririmba wumva ubundi uba wumva uri kuririmba indirimbo cyangwa uba uririmba urwo ubonye? Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler ultérieurement. Iki kiganiro ubutaha uzabona, ariko aho uvuka niba ari mu batindi, niba ari mu batebo, uracyurirana pe. Washobora gusaka ibisaza, wamenya gutandukanya itabi n'urumuri? Ntabikora nyine. Byose ndi kuvuga nawe uri. Fana by HR, HR, give me.